Ya turabasuhuje nkuko bisanzwe ni kuri Top Figure TV chano yanyu chano tubagezaho amakuru aba agezweho. None se tugiye kuganira kuki uyu munsi byukuri tugiye kuganira kuri Dorcas yaterewe ivi. Bamutereye ivi, ninde amutereye ivi, byagenze bitese wamutereye ivi, yaje kwemegwa. Dorcas yaje kubyemera, nibyo tugiye kuba tuganira. Ni umusore yitwa Narasisi. Narasisi yaje gutera ivi Dorcas. Byukuri ntago byari byoroshe ibi bintu biza kuba. Rero niba utarakanda subscribe kuri Top Figure TV, reka tugusabe ubanze ukande subscribe, ufungwe n'akazongeraho hepfo kugira ngo amakuru agenda anyura kuri Top Figure TV agende akugeraho. Mbere twarabivuga byukuri niba amakuru bukeneye kuri Top Figure TV, niba ukeneye amakuru yizewe y'umuntu bitwa Dorcas na Vestine, nta handi tuyasanga atari kuri Top Figure TV. Mbere twagenda tubivuga, abantu muri comment bagamanuka muri comment bakavuga murabesha hari gihe twego turavuga ibya Vestine, noneho tugiye kubabwira ibya Dorcas. Byukuri ukomeze wumvirize, nusoza ubwo uraza kumenya ukuri kw'ibya Dorcas. Ariko reka tubanze tunyuze ngo byukuri rero tubabwire ibijyanye no gusezera ku bukumi bya Vestine. Nkuko mugenda mubireba hano muri video, ni ibintu bitari bisanzwe, ntabwo byari byoroshe. Tubanze tubibutse ko Vestine yasezeranye mu murenge hari mu ntango z'uyu mwaka, hari mu kwezi kwa mbere nibwo Vestine yaza gusezerana mu murenge. Noneho rero ubukwe bwa Vestine byaje kumenyekana nyuma yo gukora cyangwa se gukora ikirori cyo gusezera ku bukumi, aribyo benshi bitwa bride shower. Rero byaje kumenyekana ko mu matariki 10 y'ukwezi kwa karindwi, mu matariki 10 ya mbere ukwezi kwa karindwi, ko ariho hagiye kuba ubukwe bwa Vestine. Ndibuka ubwa mbere twarikanze kwivuga hano kuri Top Figure TV, turabwira ko ari tariki 10 z'ukwezi kwa karindwi. Ariko byukuri rero byaje kumenyekana itariki y'ubukwe bwa Vestine na Idrissa. Ese byaje kumenyekana gute, byagenze bite? Rero mugenda mubona hano ku mashusho. Byukuri rero cyari kirori, cyari gishushe, kirori cyari kimeze neza cyane. Ubukwe buzabera he, byamenyekanye bite? Ni muri ano makuru, ni muri kino kiganiro. Byukuri nkuko bisanzwe ku byamamare, ku bantu bakaze, ku bantu biyubashe, ubukwe bwabo bubera mu Intare Arena. Ni naho ubukwe bwa Vestine bugiye kubera, ni mu Intare Arena. Rero byamaze kumenyekana ko ariho ibirori by'ubukwe bwabo bizabera. Byamenyekanye bite? Benshi rero bagiye bibaza, ese byamenyekanye bite? Byukuri rero ni ubukwe buzaba butandukanye n'ubundi bukwe nkuko tubizi. Ni ubukwe ngira ngo hafi aho buzaba butagirango n'abavumvyi, kuko byaje kumenyekana binyuze mu butumire cyangwa se muri invitation umuryango wa Idrissa ariwo ugizwe na Vestine bagiye baha inshuti zabo. Byukuri nyine birumvikana ko invitation yoyo bagomba kuyiha inshuti, kandi igomba kuzitabira ibyo birori byabo. Rero nuko byaje kumenyekana binyuze muri invitation. Kandi rero ikiri naco nuko ubutumire twasanze ari ubutumire bwihariye, ubutumire budasanzwe busa cyangwa se bumeze nk'ubundi butumire tugenda tubona ku ma invitation. Noneho turebye ibyabaye, tugasubiza amaso inyuma, yaba wowe uri kudukurikira wavuga ngo shimwa Mana, tukavuga ngo Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Kubera iki? Muribuka neza ko ubukwe bwa Vestine amaze gukora umurenge, byukuri ni ubukwe bwavuzweho ibintu byinshi, bwaravuzweho ibintu byinshi cyane, kugera yaho na Vestine ubwe
biza gusa nkaho bimuteje ikibazo. By'ukuri mwibuke ko amaze gukora umurenge haravuzwe amagambo bavuga ngo Vestine atwitse, tamaze gutwita ati impamvu niyo mpamvu ari kagenda yihutisha ibintu bye, bamwe bakavuga ngo ubukwe burabaye, ariko by'ukuri ntago byari byo, kwari ugusebya Vestine. Abandi bakavuga ngo Vestine yagiranye ikibazo n'itero rya ADPR, byagiye bivugwa, ariko by'ukuri aho najya nkwibutse kugirana ikibazo na ADPR aho byaturutse nuko umugabo wa Vestine ariwe Idrissa Draogo, ntabwo Idrissa ari umu ADPR, kandi by'ukuri nyene birumvikana. Umukobwa twagiye twumva kuva na kera ko umukobwa atadini agira, ubundi idini ni ry'umugabo. Noneho rero numva ko Vestine guhitamwo idini ry'umugabo atakibazo cari kirimwo, ahubwo ikibazo ni cy'abantu bashize hanze Vestine bakamutaranga bakamuvuga ukatari, kandi by'ukuri birumvikana ntabwo yari kuguma muri ADPR, yagomba kuba ari mu idini ry'umugabo, yagomba kuba asengera hamwe n'umugabo. Noneho rero niho byaje kurenga Vestine, bamwe bakamubaza ese Vestine bimeze bite, iby'ubukwe bwa bimeze bite, ko hagenda havugwa ufitanye ibibazo na ADPR, hakagenda havuga ko utwite, ese idini ryawe ry'ukuri ni ibihe? Iri niryo jambo Vestine yaratangaje iri jambo, aritangariza abantu benshi mu bagenda bayimubaza. Yaravuze ngo idini nyakuri ni umutima wanjye. Vestine ngo idini nyakuri n'umutima we, kuko by'ukuri nibyo ugaragaje kubyumva, nawe niko wabivuga. Rero ibi yabivuze nyuma yaho inshuti ze arizo nshuti magara nizo zari zatangiye kugenda zimushira hanze, zimutaranga, zimuvuga muri ibi na biriya, kandi zikamutaranga by'ukuri mu binyoma. Nta kindi Vestine yagomba gukora uretse icyo. Reka rero tugaruke kuri iki cyumweru niho habaho gusezera ku bukumi bwa Vestine. By'ukuri itari tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu niho habaho bride shower, kandi by'ukuri urabona ko mu mashusho ibintu byari bimeze neza cyane. Bride shower ya Vestine by'ukuri yari ishyushye, yari yitabiriwe n'abantu benshi, kandi ntitwareka no kuvuga haritabiyemo igihangange cyangwa se icyamamare benshi bazi mu filime nyarwanda, bamwita Aisha niho yari ari muri bride shower ya Vestine, n'icyamamare Dorcas yari ahari, n'abandi bose rero batandukanye. Ibirori byaranzwe n'ibyishimo byinshi, ariko ntitwakwajya no kwabwira ko nyine nkuko Vestine usanzwe tumuzi nk'umuhanzi w'indirimbo za gospel, kandi by'ukuri turakimwubahira cyane, ni umukozi w'Imana. Habanije kubaho louange na adoration, harabaho kuramya Imana, harabayeho ijambo ry'Imana, gusoma ijambo ry'Imana, mbese umunsi bawugira mwiza, umunsi wabaye umunsi w'ibirori byiza, byari byatashwe n'umwuka wera. Rero ni muri iyo bride shower Vestine yaje gutangaza amagambo akomeye, kenshi yatangaje ku mukunzi we Idrissa, bivanye n'ibyo abantu nyene bari bamaze iminsi bagenda bavuga ku bijyanye no kubana kwabo. Rero nuko ibirori nuko byaje kugenda. Rero mu bigaragarira amaso uko ikirori cyagenze, nuko Vestine by'ukuri bigaragara ko yiteguye ubukwe. Benshi rero mu mvugo z'uwaga navuga ngo hahiye, ngo haraza gushya. By'ukuri rero mu minsi hagiye gushya, sinzi ko hariho abamaze gusura urubuga rwa Instagram rwa Vestine. Ku rubuga rwa Instagram rwa Vestine dusanzwe tuzi ko amazina y'ukuri ya Vestine ari Ishimwe Vestine. Noneho rero mu bigaragara ko nyene yiteguriye ubukwe, by'ukuri nyene hahiye nkuko mu mvugo zo babivuga, by'ukuri nyene hahiye haranakongoka, yarahinduye izina, byavuye kuri Ishimwe Vestine ubu yitwa Vestine Draogo. Idriss
by'ukuri rero birakaze. Vestine murumva ko ni umukobwa mwiza umunyarwandakazi, rero yamaze guhindura n'izina. Rero guhindura izina ubwo byamaze no kujyana no guhindura eta civile. Rero nuko tutangira twababwiye ibya Dorcas. Ese Dorcas bimeze bite? Uyu musore yashegeye Dorcas akaba yamutereye ivi, bimeze bite? Ibya Narasisi bimeze bite? Ese Narasisi muramuzi? Ese Narasisi ni umuntu ki? Benshi bamuzi ku mazina ya Kazungu. Ari nayo mpamvu tukubwira ngo by'ukuri niba ari ubwa mbere ugeze kuri Top Figure TV, kanda subscribe, ufungure n'akazogera kugira ngo amakuru agenda anyura kuri Top Figure TV ajyanye n'ibi byamamare by'abana bakobwa babiri bavukana. Nta hantu uzabisanga uretse kuri Top Figure TV. Noneho rero twabazaniye amajwi ya Kazungu ariko atera ivi kwa Dorcas. Ese Dorcas yaje kwemera? Ese ibya Dorcas byaje kugenda bite? Ndugusaba gukurikira Top Figure TV. Naha mukanya tugiye kwabwira uko byari bimeze. By'ukuri byari bishushe, ariko hagati ya Dorcas na Kazungu ninde yasebye? Nta wasebye arimo. Ariyo mpamvu tugusaba gukurikira ibiganiro bya Top Figure TV. Mukanya inkuru igiye gusohoka neza ivuga ibyitegwa ry'ivi rya Dorcas. By'ukuri rero reka dusoze tuvuga ngo ubukwe bwiza kuri Vestine uze ugire umugisha, Imana yo mu ijuru izabane nawe. Noneho rero ubwo na Dorcas nawe reka tumwifurize ibihe byiza. N'abakunzi ba Top Figure TV namwe tubifurije ibihe byiza.